Rwanda hakaba ari amakuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube aho hakaba ari BTN TV Rwanda. Kuri uyu munsi wahariwe abakorera bushake mu murenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge ko Afrika yubakiye uturima tw'igikoni abaturage baharura imihanda ikindi kandi banabubakira rondereza zigezweho. Jeremie Iradukunda arakomeza n'inkuru ku buryo buramboye. Kuri uyu wa mbere tariki eshanu z'ukwa cumi n'abiri 2022 nibwo hishijwe umunsi mpuzamahanga w'abakoranabushake. Umuryango udaharanira inyungu kor Afrika ukorana n'abakoranabushake bakoze ibikorwa bigiye bitandukanye mu murenge wa Kanyinya uherereye mu karere ka Nyarugenge, aho bagiye bubakira amashyiga agezweho azwi nka rondereza abaturage ndetse basukura umuhanda, uturima tw'igikoni, bafasha abaturage gusarura ibishyimbo ndetse n'ibindi. Umwe mu baturage babumbiye amatafari yo kuzubakisha dushe ndetse no kuvugurura tuwarete yishimira abo bakoranabushake bibumbiye muri Kor Afrika. Bano bana bamfashije, biranshimishije cyane kuko hari imbaraga banteye banyongereye. Na dushe nari mfite ariko aya matafari bambumbiye ndaheraho nongere nzabashe kubaka dushe njye mbonaho nkarabira, ubundi ntaho nari mfite. Ku ruhande rw'abakoranabushake bavuga ko kuba bakorera igihugu nta mafaranga bahabwa ngo iki ngiki nta gihombo kirimo, ngo ahubwo ari uguteza imbere igihugu cyababyaye. Ku ruhande rwanjye ibikorwa nk'ibi bimfasha kumva ko nanjye ndi umwe mu bakwiye kugira uruhare mu guteza imbere igihugu, kuko iki gihugu nyine n'ubundi nta wundi ugomba kugiteza imbere, nta wundi ugomba kugikorera uretse twebwe. Twebwe rero nk'urubyiruko urumva tuba tugifite n'ingufu n'amaraso, birumvikana ashyushye niko nabivuga, aho kujya mu bindi rero bitandukanye byatuma bitujyana mu zindi ngeso zitari nziza. Biba byiza iyo twihurije hamwe gutya tugafatanya n'abaturage tukagira icyo tubafasha, kandi uwo muturage ufashije wenda hano na agace kamwe, ariko muri rusange uwo musanzu ugiye utanga buri hantu hamwe hamwe biragenda bigakwira igihugu cyose, kandi biba ari uruhare rugaragara tugize mu iterambere ry'igihugu. Saro Joana nk'umwe mu wimenyereza kuba umukoranabushake yatangarije BTN TV kuba hari abagenda babaca intege ngo ibingibi bitagakwiye kubabera imbogamizi, ndetse anasaba abantu kugenda bahindura imyumvire kuko gukorera igihugu cyakubyaye nta gihombo na kimwe kiba kirimo. Icya mbere ni uko nemera ko ibisubizo byose umuntu abyishakamo, rero ntabwo umuntu agomba kwishyura cyangwa ngo aguhatirize kuba watanga umusanzu cyangwa wakwiteza imbere wowe ubwawe. Niyo mpamvu umuntu wese ubishoboye atagomba kubibwirizwa, ahubwo agomba kwibwira wenyine ko ibi nibyo nshoboye kandi niwo musanzu wanjye, niyo maboko yanjye. Ntangiye ikintu nk'intore, ni nkore neza bandebereho, n'undi akabibona akabikora, ugasanga bihereye mu mudugudu bigakomeza bigenda mu kagari, mu murenge, ugasanga ni iterambere ryahereye ku muntu umwe wafashe icyemezo cyo kuba yaguma volontaire, abandi bamureberaho nabwo bikablowinga out. Mutabazi Nosa ni umukozi muri Kor Afrika ushinzwe ikurikiranabikorwa ndetse n'ingaruka nziza ku bagenerwabikorwa. Agaruka ku bikorwa bya Kor Afrika akanasobanura kugira ngo bemerere umukoranabushake kuba yakwinjira muri Kor Afrika icyo bisaba. Kor Afrika rero ikorana cyane cyane n'abaturage bari mu nce z'icyaro gikenye kurusha ikindi. Abagenerwabikorwa ba Kor Afrika ni abantu bakorana n'abakorerabushake. Duha amahirwe abana barangije kaminuza, hanyuma tukaba amahirwe yo kugira ngo nabo bagire uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu ndetse no muri Afurika muri rusange, kuko dukoresha abana b'Abanyarwanda ndetse n'abo muri Afurika. Baragenda bakabana n'umuturage umunsi ku munsi, bakabana nawe mu buzima bw'ahatuye atari abakozi ahubwo babana nawe. Ntabwo tuvuga ko rero ngo dukora mu iki, urebye ubuzima bwose bw'umuturage tumusanzemo tubana nawe, nta bwiherero afite turafatanya nawe kubushaka, nta gikoni afite, ahatunga afite, turagenda tukabana nawe tunajyanye, tugira approach yitwa HCD and ABCD, aho umuturage tumufasha kugira icyo ageraho ariko ahereye ku byo afite, ku buryo nawe yumva ko ibyo yagezeho ibyo ari byo byose yabigizemo uruhare ndetse ari nabyo biheraho mu kubicunga. Ubu dufite imishinga igiye itandukanye iri mu bworozi, iri mu buhinzi, iri mu mashuri y'imyuga ndetse irimo n'iy'amazi. Mu gihugu hose ubu ngubu turi mu turere 8.
Koru Afrika mu muryango udaharanira inyungu wavutse mu 2011 utangirizwa muri Maroc naho iyi Koru Afrika ikabibarizwa mu bihugu bigera muri 6 ariko mu Rwanda ikabikorera mu turere dusanga 8 Afrika twiganye Rwanda tutiganda Jendi Jahami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.